mbere yuko mukora mariage nje kukubwira ibintu bitanu uzabanza gutestinga uzabanza kumugeragezaho kugira ngo nabitsinda nshuti yanjye wifi wa wundi atari uwo kubika nshuti yanjye azakubita pochette mu maso kugati n'ikindi gihe ngiye ntago njya nkinishwa urambeshya telefone warangiza ukanzanira pochette yewe ndakwiyamye n'ikindi gihe nusongera kumvukisha ndakwanga nuso nyine nimugera mu rugo azagukubita mujya mwumva abagore bakubita abagabo bituruka hehese nuko bitangira. Hello everyone, reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane, hanyuma aho muherereye hose amahoro y'Imana akomeze asakare kuri mwebwe, mukomeze mugubwe neza, mukomeze guhaha muronke, mukomeze mbese simbizi. Hanyuma nimba nawe ari ubwa mbere n'ukuri ugeze kuri YouTube channel wenda urihitiye ubona link uyiguyeho sinzi ukuntu yibonye, reka nkuyuhe ikaze cyane mu muryango w'abagore biteje imbere. Anyways, w'igitsina gore ntago ari abagore gusa, abakobwa abadamu bamusko mwiteje imbere, even n'abasore n'abagabo mwisi rwose, especially abagabo mana we, abagabo muri beza cyane. Muri beza cyane kubera ko ibaze ko ari mwebwe muri biganiro byanjye kurenza abagore we. Siko njya mbibona ndabakunda iyi bizu ni abagabo mwese. Abagabo nimvuze ko rwose nawe uri umwe mu bagabo bakurikira ibiganiro byanjye, just know that ko ngukunda. Nawe mukobwa nimvuze ko ukurikira ibiganiro byanjye menya ko ngukunda, uri w'agaciro n'ukuri. Ndabakunda abafana banjye, abakunzi ba Shandi TV by'umwihariko, nimba ufata umwanya wawe ukareba ikiganiro n'ukuri kuva ku ntangiriro kugeza gisoje, n'ukuri God bless you. Nta kindi nakubwira kuko ibyo mukora mva ngiye birandenga. Anyways, hanyuma rero uyu munsi ariko se mwibutse gukora subscribe mbere yuko nkomeza, mbere yuko ntangira ikiganiro koze. Uyu munsi topic nzanye noneho mana yanjye, mwabagabo mwe mwicare mukizi nenge ngo mwicare ku gatebe ngo babwire, mwicare muri ayo madive cyangwa se nawo mu kazi aho muri hose, mwicare ibi ni ibyanyu, iri ni ibanga nje kubibira. Kubera yuko kubona umugore mwiza muri kino gihe biragoye, kubona umugore wo gushyira mu mago muri kino gihe biragoye. So kugira ngo rero mubone, you have to test her, you have to kubera ko nyine uramugeza mu rugo nuba utari siyo ko ari uwa nyawe, ejo ni handi usanga amadivorce yaje, ni usanga muhora muryana mu rugo, ni usanga nyine ibibazo bihora mu ngo mutazi ngo bituruka he kandi byapfiriye hehe, mwiterura byapfiriye ahandi nyine mugiteretana, kubera yuko nagofasha umwanya wo kumumenya, nagofasha umwanya. Mbese nje kukubwira rero wa musore we, nje kukubwira ibintu bitanu challenge ugomba kubanza guchallenginga umugirlfriend wawe before yuko mukora marriage, mbere yuko mukora mariage. Nje kukubwira ibintu bitanu uzabanza gutestinga, uzabanza kumugeragezaho kugira ngo nabitsinda nshuti yanjye wifi uzahita umurongora pe, kubera ko uwo ni umugore wo kubikwa. Azabura umugore wo kubikwa, ntabwo azabura umugore wo gutakaza. Nizere ko wamaze gukora subscribe kugira ngo nawe uzajye ubona ibi biganiro. Ikintu cya mbere ugomba gukora, ugomba kubanza kumugeragereza ku ibintu bifatika, like ibintu biri tangible bifatika. Kubera ko abakobwa hano hanze, even ntago navuga ngo hafi ya twese dukunda ibintu pe, sibyo? Tureke kubeshya, nta mukobwa wange ibintu, sibyo? Ariko se how ni gute tubikunda ku ruhe rugero? Nk'urugero, impamvu mvuze ngo ugomba kubanza kumutega ibintu akunda, n'urugero umugurira telefone, mugure telefone, like for example dufate telefone yindi igezweho ni 14, ubu ni igezwe ni iri kuri trend, umugure telefone iPhone 14, murabona izifunitse nyine muri pochette, umugati baby ngiye ndashaka yuko dusohokanira ijoro tukajya kuri date, sibyo? Hari surprise ngufitiye, hari akantu ngufitiye. Ariko abakobwa baranyica,
ya niko bigomba kumera kugira ngo ube umugore wo mu rugo ugomba kuba nyine uri umugore koko uzubaka sibyo tujye tweka kubeshyanya noneho nimuhagera for example wamuguriye telefone murahageze ni byiza murariye muranyweye asigaye mubwira ati baby take my gift sibyo fata gift yanjye naguteguriye ati ifungure urebe urumva arayifungura ari excited avuga ati mano I can't wait ubundi narangiza afungure n'urugero asange harimo pochette ya telefone muzi impamvu ntabwo icyo kintu expectingaga pochette ya telefone expectingaga iki telefone uwo mukobwa uzareba reaction zagira nabona ari pochette 1 azate kujugunya mu maso 2 azata kubwira nabi ahita nagusigaho ngaho 3 azahita kuga okay baby none se abihindure like joke avuga ati sheri none se ko nensika telefone je mu pochette gute nyirubone wenda bigize joke wenda bimubabajeho gatoya sibyo ariko ntabigire ibintu big deal cyase utumvuga ati baby rero I'm sorry wenda nta mafaranga nari mfite nabushobozi nari mfite bwo kukugurira telefone ingana gutya ariko nakuguriye pochette mbabarire maybe next time nzakugurira telefone uzamureba azavuga ati it's okay nta kibazo baby nta kibazo thank you naye gushimire naba ari wa mugore wa wundi atari uwo kubika nshuti yanjye azakubita pochette mu maso kuko ati n'ikindi gihe ngiye ntago njya nkinishwa urambeshya telefone warangiza ukanzanira pochette akujugunye mu maso ahita asohoka agende that's the first thing urumva atari umuti okay nzajya ngenda mbibira amabanga noneho sasa rero mu testing like uburyo aguha igihe cye agwa time ye sibyo okay n'urugero kugira ngo tujye tubyumva neza ndajya ntanga ingero n'urugero umukobwa murasohokanye cyangwa se wenda yaje no kukureba mu rugo sibyo cyangwa se wenda nawe wagiye kumureba iwe ariko uri kubona umwanya we munini ntago ari kuguha attention ngo yumve conversation size muri kugirana ngagire curiosity yo kumenya ikintu ushaka kumubwira cyangwa se agutega amatwi mu gihe uri kuvuga ahubwo uwo mugore uwo mukobwa uzabona yibereye muri iki uzabona yarangariye muri telefone ubone nyine okay numubwira shino se bimeze bite yajya okay harya se warumbwiye ngo iki sheri harya wenda uramubwira ati ndagukunda okay je nawe ndagukunda ameze gutya urabona nyine ikinahaye agaciro ni telefone hari nk'umuntu mujya mugana ukabona nahari uwo muntu utaguha igihe mugiteretana nimugera mu rugo yo waramaje kumugeza mu rugo ese uzongera kumubona azajya ahora ari bize kuri social media okay social media nta kibazo tuzigeho ariko mu gihe gikwiriye duhe abantu agaciro duhe umwanya baduhaye sibyo nimba naguhaye umwanya nanjye wumpe ugira amatsiko kumva ikimvamo nanjye ngira amatsiko kumva ikikuvamo icyo ni icya kabiri twihute icya gatatu support challenge mu challenging muri support urebe nimba uyu muntu muri kumwe ese aza gusupportinga mu gihe habaye ikibazo iyi si turimo ni isi iba muri ups and downs sibyo ejo ibintu biba bimeze neza ejo nibe bimeze neza gutyo biba biri hasi hejuru niyo mpamvu ukeneye mu partner wa wundi uri supportive wa wundi ugusupportinga sibyo nk'urugero wenda uyu munsi n'urugero urakodesha
uramubwira ati sheri noneho rero amafaranga nari mfite muri kuno kwezi wenda nayaguze wenda se nayaguze iki wenda nayaguzemo amatungo mu cyaro barimo baranyororera sibyo wenda naguzemo inka nari mfite amafaranga nyaguramo inka ariko ubu ngubu ngize ikibazo kintunguye ngize ikibazo kinsaba nk'amafaranga inshuti n'umwaka amafaranga menshi kwa abakobwa nyine hari ukuntu tutizera nanjye ntago napfa kwizera ariko ari amafaranga nyinshi ushobora kumva cyangwa se ikibazo ushobora kumva umusheri wawe agize kumva pe wamufasha ati njye ndashaka amafaranga bitewe n'akazi nanone akora bitewe nanone n'akazi agira sibwo wamwaka iki ariko nabwo hari uburyo ki wabonamo support ye wabona ko ari umugore uri supportive yes noneho mubwira uti nkeneye mfite kino kibazo nkeneye amafaranga aya naya uzi ko yabona reka tuvuge nde 100,000 ubizi neza ko yabibona ati nkeneye amafaranga mbabara nimba yafite mfasha rwose mfashe ego uzabireba utari supportive azakubwira shirisha rero nanjye mfite ibibazo birashoboka ko yabifite sibyo ariko hari ukuntu ushaka kubona umuntu kagwakaniye adafite amafaranga hari n'ushaka kugwakana ko kubona ko ayafite nawe uri umuntu uratekereza kandi uranareba ikindi nubwo atanayafite wenda n'urugero nawe afite azayaguhereza nimba ari umugore uri supportive ari umukobwa uri supportive naba atayafite nabwo hari uburyo azabikubwiramo buri polite akubwira ati sheri akubwira ati sheri nukuri mbabarira sorry nukuri uranunguye wenda nanjye amafaranga wenda nayishiriyemo muri umuntu wanjye Minervare wenda se nayishyuye inzu wenda se nayahahishije wenda se azagira gute azagucomfortinga akubwira ati ihangane gusabira bigende gutya ese nta bundi buryo yabigenza ukayabona amafaranga ese nta bundi buryo gutyo urabyumva nyine nawe ukuntu biba bimeze icyo ni cyakangahe umugore supportive mva is everything a woman who is supportive is everything ni wa mugore nyine uzagira mu bibazo akagutabara ni wa mugore uzagira mu bibazo mu rugo wenda mwagize mu rugo mugahura ni na crise akihangana agashakisha buryo ki yashaka ukuntu mwazamuka sibyo yes I got you boys ndabafite ikintu cyakangahe icyakane this thing is very important in a relationship iki kintu kirakomeye I repeat kirakomeye uburyo handlingamo conflict ese ni gute reacting mwashwanye ni wa mugore kwete njyewe ndakwiyamye n'ikindi gihe nusongera kumvukisha ndakwanga nuso nyine you know ntabwo usubwe turi gicucu uramaye wanesheje igihe ibi ntabwo wabinkora atangira gutuke dear friends girlfriend wa natinyuka kugutuka mu gikundana agatinyuka gukura igitutsi mu kanwa ke akagutuka mwashwanye mwagiranye utubazo run iruka kuko kakubayeho I repeat iruka girlfriend wawe naramuka gututse mutarabana nimugera mu rugo azanagukubita nimugera mu rugo azagukubita mujya mwumva abagore bakubita abagabo bituruka hehese nuko bitangira ariko hari uburyo kimushwanaye gukababara nimba ari wa mukobwa uzavamo umugore muzima nimushwana muzatongana ariko mu kinyabupfura mwubahana like hari ukuntu utongana n'umuntu ariko ukabona ko harimo kubahana ukabona ko harimo umupaka aho ibintu bigarukira ariko naba ari wa mukobwa kamujya azagushishura agushishura akwandagaze
ngenda bazi nirirwa mbona message zabo ngo yego Diana ngo biki nibiki ndabazi ndababona ndi kuvuga ibintu from the experience nago mvuga ibintu just gutyo gusa bamfite naho mbikura uzicara ubone ure az ndakubwiza ukuri umugore rero uzi kwihanganira muri gutongana umusherero wihangana muri gutongana ukamenya ko nimba wenda nimba muteje ikibazo muzi ukuntu mwiyunga mugasabana imbabazi kigakemuka mu mahoro muri mukubahana. I repeat, burya umuntu utakubaha kandi tuzi ko abagabo bakunda icyubahiro. Igitsina gabo gikunda icyubahiro. Mwabakobwa niba mutabizi mu bimenye igitsina gabo gikunda icyubahiro. Uburyo kimukemuramo ibibazo, uburyo kimwicara mukavuga shiri nakosheje ariko I'm sorry. Nimba nawe kuko wakosheje ukamusaba imbabazi nakagusaba imbabazi mukababarirana. Uwo niwe mugore ukeneye bro. Ni ukeneye urumva bintu mamuzana ni ibiki ariko bintu mamuzana ni ibiki sinzi ibyo mamurimo ni handi ngenirwa mbona abagabo basaze bavuga ati none umugore aransajije kubera iki yagukubitaga iki mutarana abana maze muri mu kabari mugashwanuka mugira ikintu pya urushyi kabara kwanuye warangiza ngo mugera mu rugo ni imigita akagushyira hasi kubeta yeah. Hanyuma rero the last thing ikintu cyanyuma trust test ugomba gutestinga icyizere cy'uburyo kiyizera. Icya gatanu rero guys, icya gatanu it's a trust trust challenge. Ugomba kugerageza umuntu ushaka kubana nawe ukareba uburyo ki akwizeramo. Ukareba uburyo ki kuko kubana n'umuntu utakwizera mana yanjye ni ibibazo ni ibintu bese sinzi ukuntu nanabivuga biragoye. Urumva biragoye kuko ujya usokana n'inshuti zawe umva agatangira agafuha akavuga ngo ubungu buri mu bagore ubungu bimeze gutya na gutya. Agomba kukwizera, ugomba kubana n'umuntu ukwizera. Uri kubyumva? Ugomba kubana n'umuntu ukwizera. No muri ibyo ngibyo gusa, no mu byo ukora, muri business ukora akizera ko income mubwiye kariyo. Urumva? Apana ibintu byo kuvuga ngo umugabo wanjye aramisha, umugabo wanjye ngo ibiki n'ibiki, ibyo ni ibibazo. Ni ibibazo. Gushaka umuntu utakwizera ni ibibazo, sibyo? Hanyuma rero ni ibyo ngibintu bitanu. Ibyo bintu bitanu guys ni mubikora mwabasore mwe. Umukobwa akabyubahiriza n'ukuri mugira umugore kandi nabwo natabyubahiriza leave her just go find another one kuko abakobwa baruzuye none abakobwa baranyica ngaye nguko rero guys reka mbashimire reka mva abantu twabanye kuva kunangiye kuza gusoza Imana ibahe umugisha mwibwe gukora subscribe tuzahita tubana like every day ciao bye mwah